Hello guys, mumeze mute? Murakomeye, murashima Imana. Imana ishimwe, nanjye ndakomeye. Turashima Imana. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza, yabaye mu ruhande rwacu, ntago yigeze idusiga, ntigeze itureka, yabanye natwe muri byinshi, ntago yigeze iduhana, kuko ari Imana nyamana, n'Imana itari ikigirwamana. Imana ishimwe rero kandi habwe icyubahiro. Imana ishimwe ko umwaka urangiye neza, kandi hari byinshi twagiye tugeraho, twagiye dupanga mbere y'uko uyu mwaka utangira, tukaba tubona tugenda tugera ku ntego. Hari n'ibindi bitaragerwaho bizagerwaho mu mwaka utaha cyangwa mu myaka izaza. Nawe reba mu ruhande rwawe urebe, ese njyewe intego nari nihaye nyigeze? Ese ndi kugenda nyigeraho? Umuhigo nihaye nahize, ese ndi kuwesa? Rero Imana ishimwe ku byo yagiye ikora bitandukanye. Imana yabanye natwe, abantu benshi twagiye tubona ukuboko kw'Imana. Imana yaraturinze, ikiruta byose turi bazima, turi amahoro, nta gikuba cyacitse. Rero by'umwihariko ndashima Imana ko yabanye natwe. Twakoze ubukwe ku itariki ya 14 z'ukwa 12. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza, yarabaye. Ishimwe, mufashe tuyishime kandi tuyihe icyubahiro. Abantu rero bagiye batanga inkunga zitandukanye mu buryo butandukanye, inama, amafaranga, isengesho. Imana ibaha umugisha mwinshi, ababubayemo Imana ibaha umugisha. Rero dukomeje gushimira Imana ko ari nziza. Rero uyu munsi hari inkuru shaka kubagezaho, ni inkuru baduhaye mu minsi yashize ku itariki 21 z'uku kwezi kwa 12. Ni inkuru ko timu yaduhaye. Rero ntago banditse gusa, baduhaye na video. Iyo video kandi wasanga hari n'umuntu utari wayireba cyangwa utari wayumva. Rero mbere y'uko tujya mu makuru yose, mu makuru turi buvugeho, reka tujye mu makuru. Ariko mwabanje gukora subscribe, kuko iyi channel yanjye Jingo Nyemazi, yuko zo subscribe ubu nteye inkunga, kandi murabona ko tugiye kuzuza 1000. Rero ntabwo ari waba intati, ntabwo ari wakwanga guteza imbere channel ikugeza amakuru, channel igufitiye umumaro, channel izaguha ibintu byinshi bitandukanye, channel izakongerera agaciro, channel itazagutesha agaciro, channel itavugirwaho amateshwa, channel itariho amatiku, channel itariho kusebanya, channel iriho indangagaciro za Kinyarwanda, iriho ibintu bitandukanye by'ubwenge. Rero kora subscribe cyangwa ukore s'abonner niba ukoresha Igifaransa. Hari abarundi bareba iyi channel ndabizi, hari abanyarwanda. Statistics rero cyangwa analytics zerekana ko abantu bareba ariko ntibakore subscribe. Rero ntago ibyo ngibyo biba ari byo. Ugomba no kwiyabonesha, ugomba gukora subscribe. Rero reka twinjire mu makuru. Tugiye kureba amakuru ya team, turebe n'amakuru ya Sibu, turebe n'ibindi bigenda bivugwa kuri iyi si. Murakoze. Rero reka twinjire mu nkuru. Inkuru igira gute? Iravuga ngo iki? Iravuga ngo Open network update, timeline update and conditions. Open network conditions and timeline update. Hi pioneers, we have reached the remarkable achievements of 18 million KYC people and 8 million people migrated to mainnet. As such, Pi will launch Open Network in the first quarter of 2025. This time frame will allow the network to have more pioneers migrated to mainnet and included in the Open Network, thus reducing the gap of the KYC and migrated people. It will also support the network in reaching its 10 million migration goal under the Open Network conditions. We have always prioritized accessibility and inclusivity. Therefore, we want to give more pioneers the opportunity to use their Pi once Open Network launches. More Pi on mainnet also means more engagement and stability in the ecosystem. For
more detailed information on the Open Network launch, read the full announcement we made today. Rero videwo nababwiraga ni iyo ngiyo, nawe ushaka kongera kuyireba cyangwa kongera kuyumva wakanda kuri ino button. Rero ni videwo cyangwa itangazo rivuga ko Core Team yashyize gahunda yo gufungura rino faranga mu gihembwe kibanza cya mbere cy'umwaka. Ubwo ni ukuva ku itariki ya mbere y'ukwa mbere kugeza ku itariki ya 31 z'ukwa gatatu. Mu by'ukuri rero ubwo reka twitege Open Network cyangwa Mainnet muri icyo gihe. Core Team yari yaratubwiye ko mu minsi ishize izashyira rino faranga mu mpera z'uyu mwaka, ariko habayemo ikintu gituma batabikora. Rero KYC bakoreye abantu bagera muri miliyoni 18, hanyuma bimurira Pi abantu bagera muri miliyoni 8, kandi bari bariyemeje 10. Rero urumva habayeho gap cyangwa icyuho. Urumva abantu benshi bakorewe KYC ariko ntago bafite Pi bakoresha, ntago bimuriwe. Rero iyo gap niyo bashatse gukuramo. Urumva rero kubera ko intego ya mbere ya Pi Network ari accessibility na inclusivity. Accessibility ni ukuvuga ngo ni ukugera ku bantu benshi. Inclusivity ni ukudaheza, ni ugushyiramo abantu bose, ni ukutarobanura, ni ukutagendera ku marangamutima, mbese ni uguha amahirwe abantu bose. Rero ntabwo bashaka ko ino Open Mainnet ibaho abantu bamwe batabasha kuba bagura, batabasha kuba bakoresha Pi zabo. Rero bashatse ko nyine ibyo byose biba byibura bagere kuri iriya ntego ya miliyoni 10 zakorewe migration, kugira ngo byibura iyo gap ivemo, ndetse bishobora no kurenga bikagera wenda nko kuri miliyoni nka 12 cyangwa 3 kugira ngo gap igabanuke. Rero abantu mwari mwiteze ko iri faranga rizajya ku isoko uyu mwaka, mwihangane kuko ntabwo barishyira hanze hakirimo icyo kibazo. Imishinga yiteguye bavuze ko ari imishinga 80. Murabizi ko bashaka kurishyira hanze imishinga 100 iri ready yiteguye gukorana na Pi Network. Murabizi ko intego ya mbere atari uko Pi ijya ku masoko y'ivunjisha, ahubwo ari uko Pi ikoreshwa mu buryo butandukanye, umuntu akajya guhaha, umuntu akerekera ahantu bakoresha Pi atiriwe ajya kuvunjisha. Rero ni iyo gahunda ihari, niyo mpamvu iyi Pi yatinze. Iyo bitaba ibyo iba yaragiye ku isoko, nayo ikanyura mu nzira zose cryptocurrency zinyuramo, hanyuma abantu bakajya nyine bayicuruza bakayigura. Ariko ntabwo intego nyamukuru ariyo ngiyo, ahubwo intego ya mbere ni uko igira umumaro cyangwa igira utility, mbese abantu bakayikoresha aho kugira ngo bayivunjishe. Rero ni ibyo ngibyo, iri tangazo rero ni iryo ngiryo Core Team yaduhaye. Ushaka kurisoma ryose wakanda hariya kuri read more, ukareba ibintu byose bari kutubwira, ndetse ukareba na condition baduhaye. Noneho washaka gusoma ibintu byose ugakanda hano kuri announcement, ukanda hariya kuri announcement. Njyewe mba ndi mwarimu, mba shaka kwigisha abantu kugira ngo mbese ibintu babyikorere. Hano kuri announcement ushaka gusoma rino tangazo wahakanda kugira ngo urebe ibintu byinshi byisumbuyeho batubwiye muri rino tangazo. Nanone washaka kujya kuri Mainnet checklist utarakora KYC, utarakora ikofi, mbese utarakora utuntu twinshi, ukajya hano kuri Mainnet checklist. Rero iri tangazo niryo baduhaye, ariko uyu munsi hari irindi tangazo baduhaye kuri Twitter cyangwa icyahoze
kuri X icyahoze ari Twitter, kuba timu yaduhaye iryo tangazo, reka naryo turirebe. Ni itangazo rivuga ku bijyanye na KYC ndetse na migration deadline. Uvuga ngo ni igihe ntarengwa abantu bagomba kuba bakoze KYC, abatazayikora bazahanwa cyangwa batazaba barakoze ibisabwa kugira ngo babimurire. Uvuga ngo ni itangazo batanze mu masaha 16 ashize. Grace period update reminder. Uvuga ngo ni ukwibutsa ku bijyanye n'igihe cy'imbabazi batanze. We're extending both KYC and mainnet migration grace period deadlines to January 21, 2025 to help include more pioneers in their pie as we prepare for open network in Q1 2025. Bango hanga bari kuvuga ko bese bongereye igihe ntarengwa cyo gukora KYC ndetse n'igihe ntarengwa cyo gukora migration, bagishyira kuri 31 z'ukwa mbere 2025 kugira ngo bafashe abapiyoniye benshi, kugira ngo babafashe babashyire muri iyi gahunda, ndetse kugira ngo babone na pi nyinshi nk'uko bari kwitegura open network mu gihembwe cya mbere cy'umwaka utaha. Niyo makuru rero baduhaye cyangwa n'iryo tangazo rihari. Grace period update, KYC and migration deadline January 21, 31, 2025. Rero iri niryo tangazo baduhaye. Hanyuma hari irindi tangazo SIBU yatanze. Iryo tangazo naryo nifuza ko mwarirebaho, abantu baba badakurikira ino mishinga. Hano ndi kuri X cyangwa Twitter. Vango rero SIBU hari itangazo yatanze. Iryo tangazo reka turebe. En date du 21 décembre 2024, nous avons l'immense plaisir de célébrer la prestation de serment de nos nouveaux Deputy Manager Director qui représenteront SIBU dans leur pays avec fierté et engagement. Bango ahangaha ku itariki 21 z'ukwezi kwa 12 2024 bafite ibyishimo byinshi byo kwizihiza irahira ry'aba DMD cyangwa abayobozi bungirije bahagarariye SIBU mu bihugu bitandukanye, bese bikaba bibateye ishema kandi bakaba babishishikariye. Mu by'ukuri rero aba ni aba DMD cyangwa aba directing manager ba SIBU mu bihugu bitandukanye. Murabizi ko SIBU iri mu bihugu byinshi. Rero ahangaha harahiye aba DMD 4. Hari DMD wacu Bosco wo mu Rwanda uhagarariye u Rwanda, hakaba DMD uhagarariye Congo. Uyu wa gatatu uhereye iburyo ni DMD ni umuyobozi mukuru, General Manager Director, umuyobozi mukuru wa SIBU. Hakaza noneho uyu wa kane uhereye iburyo, uyu mugore ni DMD wo muri Tanzania. Hakaza n'uyu mugabo DMD wo muri Cote d'Ivoire. Aba bose rero barahiye mu nama yabereye hariya mu Burundi. Barateze, murabizi ayo makuru yaratambutse. Bakatishije nyine amatike y'indege bajyara mu Burundi, bakoreshwa inama n'uyu muyobozi wa SIBU, hanyuma baranarahira. Rero iki ni ikintu gikomeye, ni ikintu cyerekana ko SIBU yo yiteguye, kandi aba bayobozi kuba barahiye ni uko imirimo bagiye kuyitangira. Ntabwo ari nka bya bindi bisanzwe kumva ngo hari umuyobozi ariko ugasanga kampani ntabwo itangira. Rero iki ni ikimenyetso cyerekana ko ino Pi network muri uyu mwaka ugiye gutangira tugiye kubona ibintu bikomeye cyane, tugiye kubona ibintu bitigeze kubaho. Ni ibintu byiza cyane. Rero abapiyoniye murahishiwe, abapiyoniye mwitegure inkuru nziza. Iyi kampani SIBU
ifite icyicaro hariya mu Burundi ari naho ikomoka, bivuga ngo ni kampani izajya itwubakira amazu ndetse ikazajya iduha n'imodoka tukazigura muri Pi, ikindi kandi izakora nka banki, uzajya ubitsayo Pi zawe hanyuma uzibikuze igihe ushakiye. Ngira ngo murabizi ko ari Pi uzemererwa kubikuza ku kwezi utarenza, ariko nuba warabikije muri Sibu, Pi zawe niziba zarabaye nyinshi ushobora kuzagenda uzibikuza noneho ari nyinshi ufite umushinga wenda munini ugiye gukora. Rero murabizi ko Pi twemerewe kuzajya tubikuza ku kwezi ari Pi 0.8 mu kwezi, bingana na miliyoni 250 z'amanyarwanda, nizo uzajya ubikuza mu kwezi, ntabwo uzajya uyarenza. Rero ayo niyo makuru ahari, kandi Sibu dusubiye hejuru yifurije abantu bose Noheli nziza, bifurije Noheli nziza. Rero ayo niyo makuru ahari, nanjye nka Jingo Nyemazi mbifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Imana rwose ikomeze ibane namwe, mukomeze mwizihize ibirori nubwo rino faranga ritarajya ku isoko, ariko hari ibyiza biri imbere byinshi cyane tugiye kuzabona. By'ukuri reka twishime tunezerwe nubwo ritarajya ku isoko, ariko ahantu hatandukanye ku bantu bemera kwakira Pi wajya ukanahaha, birashoboka. Wajya kuri Map of Pi ukareba bizinesi ikwegereye, hanyuma uwo muntu wemeye kujya yemera kwakira Pi ukabasha kugurayo icyo ushaka rwose. Kandi nta muntu ukuriye gukina ngo yandikishe bizinesi ye kuri Map of Pi abeshya, ntabwo ari byo. Aho ngaho nta bunyamwuga burimo, abantu burimo ubakinisha, ibyo ntabwo ari byo. Rero abantu mukwiriye kujya hano kuri Map of Pi mukareba bizinesi zemera kwakira Pi, zemera kwishyurwa muri Pi, noneho mukagira ibyo muhahayo mu byo bemera, hanyuma ibintu bikagenda neza. Rero aya makuru niyo nari mfite, kandi n'andi menshi ari imbere tuzajya tuyabaha. By'ukuri tuzajya tubaba hafi, ntabwo tuzabatererana. Icy'ingenzi rero ni ugukomeza kudushyigikira, ukora subscribe, usharinga, ulayikinga, ukora ibyo usabwa kugira ngo ino channel ikomeze igere kure cyane. Rero mukomeze mwishime kandi munezerwe kubera ko murimo murangiza umwaka amahoro, kuko nicyo cy'ingenzi, n'ibindi biri imbere. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Yari Jingo Nyemazi, murakoze cyane. Ciao ciao.